Ye ntumpangaje. Yego. Igihe uzana ubundi se baransugiye? Ese ndi Bano kuvuga ngo bari bazi ngo bari bazi kuri n'isugi, wandebye mubona nkariyo kuririmba, bazampamagare mbisubire. Oya Vava. Ntabwo tuzumvikana. Barakwiye ngo nongere gukora ibyaha, ntabwo bazakurekura, noneho birawivugisha. Ntibakande kure, ntibakande kure. Ariko Ntibongere sha, kuguhamagara vuba. Niyo haba hari abapolisi, nintaguca umutwe uzawunca. Awe ni bugari iki kiganiro, mana ukide bonne stante bonne gayi, iki kiganiro ukiyoborere kubera ko ushobora byose. Ayiwe, nta feza, nta zahabu, nta kintu na kimwe twabona, ariko imitima imenetse imbere y'amaso yawe, turakwinginze Mana. Je ni Kinyarwanda ni iki? Ebone stop bonne guy. Turatuje imbere yawe. Usikugeseze nyine ko nagukomeza ushake n'ibindi, sindacukura ndenyine nawe atagase eko. Mwiriwe. Yewe sha. Ni uri kuduhahamurara. Komeza ucukure gira. Yewe. Ngeze umbaze. Niko. Dore. Izi myaka maze mbahiga narababuze. Ngiye kubakubita. Mbakubite zibanukeho. Ni papa. Ni nsabi. Oya ni papa. Mutangiye kwitana ba mwana. Ni nsabi, ni impamvu. Data ni data. Ni papa n'umwana. Ninde washutse ndi kuzamo hano? Ni ubwa mbere twaza. Ni ubwa mbere? Umbase, ni nsabi pe. Data ni papa. Nanjye ni ubwa mbere ngiye kwica abantu. Oya. Bite se? Bite? Ndamubabaje gufata. Bize urashaka kugura indaya, uramburira umukobwa, urashiduka amufasha. Reka ye. Nyakso, indaya ngiye kukujyanaho rero njyewe ziba ziri seri, nta bintu byo kujijinganya. Izo nizo nshaka ko nanjye ndi seri. Abagore beza, mumeze mute se? Ngaba nyine ngaba babwire, ngaba si bo bashakaga, ngaba nyine babwire ko nabashakaga. Uyu ni mugenzi wanjye, ni inshuti yanjye. None? Mumurwaneho. Eh? Mumurwaneho pe, akiri ukuntu yigenza. Mu biki? Hmm? Mu biki? Kuri sisiteme nyine. Iyo sisiteme? Akeneye nyine kugira ukuntu yakwigenza, akeneye umuntu. Ugira ati? Njye nkeneye umuntu tugenda tukaryamana ameze nabi. Kumbe nibyo. Ni ibyo ngibyo arimo araca hirya no hino nyine. Ariko rero Nyakso, Ahubwo nabo mubwire ngo- barijijisha. Nabo barijijisha. Ese ubu ntabwo babibonaga wa mugani? None se? Ese twamenye uzanywe n'iki se? None se muhagaze hano muri Ntabwo gukora tuje guharira. Sawa, akeneye umuntu baryamana, nta kibazo, nimumufate. iki? Bitatu byenda bifite. Ameniona, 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 ameniona. Yakuboneye Musanze. Ameniona. Akakureta Kigali. Ameniona. Ninshaka ngusakuriza wa mupolisi we, Yesu yarambonye, ntacu wantwa nacu ko yagiye ntwara moteri yakavuye. Banyarwanda, Banyarwandakazi, nje imbere yanyu mfite impano nkuye muri Amerika. Umuntu yambwiye ngo agiye kunyoza ngo telefone nziza, ngo ariko yambwiye ngo iruta izindi zose. Iyo nari mfite nahise nyijugunya, navuze ni nanjye telefone reka. Yezu we, Mana we, sha. Itel P 55. Hello. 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 Hello.